amakuru yacu twerekeze noneho kubigendanye na bamotari hano mu mujyi wa Kigali. Abamotari baheretswe amakoperative yabo atanu bagiye kujya bakoreramo ndetse banerekwa abayobozi. Ibyo bikaba byakozwe babifashijwemo na polisi ndetse na rura. Mugenzi wacu Karikise Kaberuka yari ariyo, reka tubwire uko byari byifashe. Byari ibyishimo kuri Kigali Press Stadium ku batwara abantu n'ibintu kuri moto, abazwi cyane nk'abamotari bakorera mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali. Ni nyuma yuko hemejwe abayobozi bashya bitoreye kugira ngo bazafatanye mu miyoborere mu kunoza akazi kabo ka buri munsi. Ni amatora abamotari bavuga ko bakoreye mu mirenge batuyemo ku buryo nta kibazo biteze mu mikoranire yabo n'abayobozi bashya. Izi komite zishyizweho nyuma yuko izari zisanzwe zasheshwe mpaka n'amakoperative y'abamotari asenyutse burundu hirya no hino mu gihugu bitewe na bombori yaterwaga n'imicungire mibi y'abayayoboraga. Abamotari barumva ariko aba bayobora ni bo bajya. Ni ukuvuga ngo bo bakukoresha icyo bashaka, nkanjye ubutwara ukora uyu mwuga ntabwo basaba kungisa inama bambazi ukuntu nkora nuko bagera ku ntego yabo. Abo barasaka icyo bumvise cyangwa icyo batekereze akaba ari cyo bakora. Uko ubuyobozi bwavuyeho bwari butubangamiye, nta ntego bari bafite, nta cyerekezo bari bafite, ku buryo wasangaga dufite imbogamizi z'uko twebwe duhora turi muri risike zo gutanga amafaranga 500,000 bya buri kwezi, tukibaza ayo mafaranga icyo yatugezaho niba tuzayagiraho umugabane. Nyuma nibwo twaje kumenya yuko ari umusanzu wabo gusa ku giti cyabo. Abamotari bizeye ko izi koperative nshya zigiye guca kajagari bahoranye kabateje igihombo, ku buryo abayobozi bashya bibukijwe n'ababatoye ko izi koperative atari akarima kabo. Icyo tubashakaho twebwe ku bwacu ni uburyo bashobora kudushyiraho umurongo ngenderwaho, ukamenya ngo nimba ndi umumotari uri muri koperative mbarizwa muri aya adresi y'iniye. Ni ukuza afite impinduka cyane zo kwegera abanyamuryango nk'abantu bashinzwe kutureberera bakagira amakuru badushyiraho bagadana n'umurongo baduhereza twagenderaho kugira ngo koperative zikomeze zitere imbere, natwe ariko dukuru umwuga wo gutwara abagenzi kuri moto dutere imbere. Ubwo baje urabona twe twaje muri kampene yo kugira ngo batwereke n'abayobozi, reka tubanze turebe uko bari gukora. Icyo tuzabasaba nicyo tuzaba turi kubura. Tuzabasaba icyo turi kubura, ariko ibyo tuzaba dushaka niba biduha ntago tuzabasaba, kuko ntago dusabiriza, ahubwo turabafatanya bikorwa. Reka turebe uko bakora, nitubona ibyo bakora tubishima tuzajyana nabo dukomeye yombi, ahubwo tunabungura ibitekerezo by'iterambere. Ariko nitubona ibyo bakora tubigaya tuzatangira tubasabe ibyo badukorera. Si inyungu gusa abatwara abagenzi kuri moto biteze muri aya mavugurura y'amakoperative, ahubwo na polisi y'igihugu itangaza ko aya makoperative agiye kuyibera umuyoboro mwiza bazajya bacishamo ubutumwa bugenewe abakora uyu mwuga. Tubiteze ko ubutumwa buzajya bunyura buva muri polisi bugenda kugera ku bamotari, bizatworohera kunyuza kuri izo nzego. Icya kabiri ni uko bizabafasha imikorere yabo, cyane cyane ibijyanye no kubona ibyangombwa n'imikorere kuya makoperative no kwishyira hamwe ndetse no kuba byabagirira akamaro. Ubundi bavuga amakoperative induri kavuga sinzi ko mwarimu bizi cyangwa mu biheruka, ariko ubu ngubu icyakweretse ikikwereka ko babigizemo uruhare ni uko nta muntu wigeze abaza ikibazo kijyanye na koperative. Ubu ni cyo cyabaga ari ikibazo cya mbere mu nama zazaga ziba ubuyobozi bushya butari bwajyaho n'imiterere yabo mishya itari yajyaho. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Pidanse Rubingisa yijeje aba bamotari ko umujyi wa Kigali uzababa hafi kugira ngo bakomeze kunoza akazi bakora mu rwego rwo kurushaho kwiteza imbere. Wa mwambaro bavuze tugiye gutangira gutanganyira mu kimwe gitaka itariki 22, buri wese azajya abona imyambaro ibiri nta kiguza utanzeho. Hari n'ibindi byiza cyane tuzakomeza gufatanya na polisi y'igihugu ndetse n'izindi nzego kugira ngo mukomeze kurushaho kugira muri munoze, ariko muracyafite n'uruhare runini rwanyu. Gusa rura ntiyigeze itangaza niba n'andi makoperative yo mu ntara yari yarasenyutse agiye kongera gukora. Mu mujyi wa Kigali hari hasanzwe amakoperative 41 y'abatwara abantu n'ibintu kuri moto. Muri atanu yashyizweho harimo abiri yo mu turere twa Gasabo na Nyarugenge ndetse n'imwe yo mu karere ka Kicukiro. Kalixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.